Nizere ko mukomeje kugira umunsi mikuru myiza abayivuyemo ndetse n'abakikomeje bitewe n'igihe cyo cyangwa wowe wizihiza gusagiye cyo nakomeza kubwira ni umwaka mushya muhire wa 2022 izababere umwaka w'uburumbuke ndetse n'ubukungu n'umugisha n'ubuzima burambye. Uyu munsi rero nk'uko twabamenyereje ni umunsi w'ibiganiro bya sport cyangwa ni igihe cya sport twagiye duca ahantu henshi hagiye hatandukanye ni nako dukomeje urugendo rwo kujya ahandi hagiye hatandukanye cyane cyane muri sport muri rusange basket, volleyball, tennis, handball, cricket ndetse na za football ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye aho uzashaka ko tukugira aho uzadutuma niho tuzagutumikira. Ya uyu munsi turi kumwe n'umuvugizi w'abafana ba ekipe ya APRFC cyangwa perezida w'abafana ba ekipe ya APRFC nk'uko ubushize twari turi kuganira na perezida w'abafana ba Rayon Sports. Uyu munsi twagiye no muri mukeba APRFC kugira ngo twumve ese bimeze bite ameza ate ubuzima bwo bwite ni buzima bute ese abamubona nka Emire ne miru mezuti nicyo chance cyo kuvuga tugwaye kaza. Okay, murakoze mwaka mushya muhire kwanze twese hamwe meze neza ariko kuba meze neza ntago bihagije ni bihagije ngo meze neza cyane gibuze hano habaye hano hagati cyangwa ku ruhande habaye ukikijwe nk'umwana tuvuga ngo nuwawe cyo dukijwe na madam muragomba kumwexposa ariko umwana ariko azirya ashaki ubwo nicyo kibizatuma nanjye ngira gute ntererwa gushaka umugore kubera wowe buriya uzajya imbere kuri gahunda iyo ari wowe wese ngo ya Claude ya Kanaka uzafate muri gahunda zawe ariko nanone naba nkusuzuguye oya naba nkusuzuguye nanone mvuga ngo uri inshuti yanjye buriya ni vie personnelle iriya ni vie personnelle umuntu aba azagendera imyaka yose so kumva rero ngo muri kompetisiyo n'umuntu ushobora ibyo bintu bitabaho ariko buri muntu afite ishuri afite n'uko abigenza gusa maze nishimira maze nibwira abantu bundi we yitwa Emile Kalinda wambaye umuvugizi w'abafana ba APR ku rwego rw'igihugu no hanze yarwo kuko iyo maze kuvuga nyuma hanze yarwo nta wundi muvugizi bazabona ni Emile Kalinda amakuru ababwiye niyo makuru aba ari ayimamo ari ku ikipe ari no ku bafana kuko ndi intermediaire hagati y'abafana n'ikipe kubabwira nyine ubutumwa buvuye ku bayobozi cyangwa abafana ibyo bagomba kubwira abayobozi so nitwa Emile Kalinda navukiye mu cyitwa Zaire ubu ngubu ariyo Congo Kinshasa niga ecole primaire za Jaria niga ecole secondaire hariya za mu Rwanda je kwiga université nakiye nk'uko abandi bose batashye yes ubu ngubu naraje ngeze muri Univesiti Butare rero ndiga nyuma y'amezi atandatu nahise mbona scholarship yo kujya kwiga mu Buhinde njya kwiga ndangizayo muri course ya ingeniera ya computer science engineering ubwo hari muri 1998 tugaruka muri 2004 2004 ubwo nagarutse mu Rwanda ndaza ndakora bigeze hagati ntangira kwikorera ubu ngubu n'umushoramari nk'abandi bose nkaba nikorera ku giti cyanjye so APR rero ndakeka muri makeya nuko nk'uko meze ku buzima bwanjye Emile tugusanze hano kuri Hillview Hotel hano niho wari uri
Emile Karinda mwamwumvise ko ari kubifuriza ibyiza gusa haba abafana ba PEL haba abakunzi ba PEL haba abafana ba yandi makipe ndetse n'abanyarwanda muri rusange ndetse nabo hanze y'igihugu. Emile Karinda ndagira ngo utubwire ubundi Emile Karinda ni muntu ki guhera kubatakuzi uri muri Congo nuko abishuti zawe tubizi kugezana n'ubu ngubu wahagaze hano twicara nyama. Emile Karinda ni muntu ki? Okay, urashaka kumbwira ngo okay, Emile Karinda, je suis un célibataire, comme je dis. Ariko ufite umukunzi, ufite umufiancé. Tumaranye hafi imyaka igiye kugera kwa karindwi. Twamenyanye muri 2012-2013 kugeza n'ubu twa tukiri kumwe. Imana none dushoboza. Bandendanye itaduteye. Je suis un mariage à Chou, je suis un mariage à Chou, je suis un mariage à Chigali, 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 je suis un mariage à ok, on a fait un travail au Congo, au Congo, au Congo, au Congo, au Congo, au Bane au Congo, au Bane, au Congo, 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 papa, Congo, au mama, mama Congo, akomeye. Yes. Au Congo, au Congo, nago turako mu mari turabanyarwanda twatashye n'abanyarwanda bose kubatashye nyuma kubona igihugu cyacu twaratashye papa na mama bose bari abanyarwanda 100% na mvanjye na none ufite na 75 twese bari abanyarwanda 100% so mama aracyariho papa yitabye imana abo barumuna banjye sasa barahari babiri n'abasirikare umwe n'umukobwa undi n'umukobwa nawe yarashatse bo turaho turakomeye bo turakubwira sasa nuko muri Congo rero nahigiye nuko avugaga école maternelle primaire na imigira secondaire ndanayirangiza za mu Rwanda nje kwiga université sasa niko kuko mbona ndi mu Rwanda sasa université nje kwiga no mu Rwanda sinayirangije mu Rwanda nese nje kwigira mu Buhinde baba afite statut ya ingénieur muri computer science ubu nkaba ndi mu ingénieur informatique la numwe ingénieur muri informatique
ubwo ni umwe informaticien niko bandaga bavuga c'est ça ya Emile ese urugendo rwawe rwo kuva muri Congo uza mu Rwanda ni urugendo rwari rumeze rute dusangize kugira ngo nabantu bose bagende bakumenya aho ese uza mu Rwanda bwa mbere utaje kwatura waje uzanwe n'iki ese mu kuhaza abonye hari rihe tandukaniro no muri Congo en fait twagize amahirwe yo kugira famille urabona tuvuge urugamba rwo kubora igihugu rutangiye inama nyinshi navuga ko zakorerwa iwacu batangiye kuyidutoza turi abana dutangira kumva nyine mugoro dufite ibiganiro bakaba ati abana mwicara hamwe mutangire muganira ikinyarwanda mukimenye mucyumve mumenye ko dufite igihugu duturukamo nubwo mvuga ko twavukiye angaha dufite igihugu duturukamo nuko twatangiye ndibuka ko na famille ndahire mubano n'abandi nibo bantu twari duturanye cyane famille civile twari twicara n'abana babo twicara tugaseka noneho bavuze ngo uyu munsi ni uyobora ikiganiro neza c'était de la blague ariko twaraseka twishima cyane urumva uri gutanga speech mu kinyarwanda mbere nyuma yaho twagiye dukurikira amakuru rerema ababishoboye bagiye ku rugamba abandi tubasigara ku rugamba yarabuze ariko nyikamya ko yagiye ku rugamba igihugu tumaze kubohoka nyine bamaze kubohora igihugu muri 94 ubwo famiye yatangiye kutuprepare tubira ko rero tugiye gutaha mu Rwanda ariko muri byose byo gutaha mu Rwanda njyewe ukuntu nakundaga ekipe ya Daring Clementin Mpembe numvaga mbabaye ukuntu nzasiga Daring nkajya mu Rwanda ese nzabona ikipe ese mu Rwanda bakina umupira ntitwabyumvaga ariko nyuma yaho sasa icyaje gukurikiraho ni kimwe nagize amahirwe yo kuza nyine mu wa kane secondaire za muri 96 za mu Rwanda ikintu cya mbere nifuzaga kubona umukuru w'igihugu cyacu uyu munsi kubona Paul Kagame nkamubona n'amaso amahirwe imana arasekeye kabisa niyo njya mvuga ngo dare zane imyaka y'igiharwe itari igiharwe ngira ngo amahirwe atagira ukuntu asa ubwo naje nzanye na Ice Bantu ngira n'imana ikina makire tu niyo wari umukino wa mbere wa Champions League ya APR kimwe mu Rwanda Cup Winners Cup yari kimwe hano mu Rwanda none kuri iyo match i Nyamirambo nibwo nabonye his excellence numva ndishimye numva gize chair de poule mbonye amakuru none nzajya ni Kinshasa niyo yari amakuru ya mbere nawe kuzageza n'ukuntu namubonye naho namubonye nuko nabonye ameze so umukino wanabaye ngira n'amahirwe ekipe yanjye nkunda ubu ngubu itsinda abakongomani ndavuga ati voila cya gihugu nk'iki rero mu byo tuzasanga mu Rwanda tuzasangamo APR FC nuko twaje gusa Emile hari kimwe mu bintu nge numva ashaka kukubaza ese mbere yuko njya mu buzima busanzwe nyuma yo kuza mu Rwanda uzanye na famiye yawe waje mu Rwanda wisanga ute muri ekipe ya APR burya kuvuga ngo ukuntu nisanga mu ikipe ya APR byari si ibintu byaje ngo bingwire buriya gukunda ekipe ni nko kuba uri muri famiye ukagira urusengero usengeramo ugasanga muri abantu umunani ariko bamwe ni abayisilamu abandi bari mu katolike abandi bari kwa Gitwaza abandi bari kwa Masasu abandi bari muri ADPR nubwo ngo urukundo rwawe nibwo rugutuma nubwo ngo sentiment za Emile zitandukanye n'izi wongenda tuvukana kuko ari umwe mu bana tuvukana we ni umusirikare ariko akunda Kiyovu Sport urumva akunda Kiyovu Sport yakomeje kurikira ya green color iyo muri Congo niyo twicaye ngo ngatse ngo Kiyovu ayikunze ute urumva n'umusirikare ariko ababwira ati nikunda Kiyovu Sport agakunda na Marseille nibyo bintu bye nibaza ibyo bintu baje kubikunda gute ariko yaje akiri n'umwana ngo yaje akiri n'umwana kabisa urumva ariko sinzi uko byaje kugenda me icyo njyana ndashaka kubwira ni uko APR nayibonye muri 96 kubona ikipe y'inkotanyi ikina umupira igatsinda abakongomani igatsinda Ice Bantu muri 96 guturuka ubwo ngubwo yahise njya mu maraso nta kindi cyabayeho yahise njya mu maraso ni ukuvuga rero urugendo rwanjye rwatangiye muri 96 ndaza njya kwiga hanze ndagaruka ariko umutwe wanjye yari APR gusa nakinze nuko nabaye umufana wa APR n'abandi bose bavuga ngo sinahatana na APR agomba gukora imyitozo yaresima ko sinigeze nkorera mu ntara ariko nigera mu Rwanda nongeye kugira shanse yo kujya gukora muri Kenya mamara imyaka itanu ariko buri munsi nagomba kumenya update ya news za APR noneho kuko bajimu bari banarimo kandi twandikiranaga kwanza tuteza email twavuye mu ngendo tuteza email twarandikiranaga match arangiye gutya twakinnye gutya kuvuga ngo namenyaga amakuru ya APR ya buri munsi
nagiye kure ngo njye guca hirya no hino mbere na mbere kugira ibindi bibazo nkubaza uburyo waje kwinjira mu buyobozi bwa ekipe ya APR nge ndashaka kugira ngo mbere yuko ujya mu buyobozi bwa APR cyangwa twikureho isura y'uko urumwe mu buyobozi bwa ekipe ya APR ubundi Emile Karinda bose baragushimishije kuko nabakinnyi mwaguraga cyangwa mwarakwitaga bitewe n'uburyo mwabonye mu bushobozi Emile Karinda abakinnyi 11 bibihe byose byo muri ekipe ya APR guhera yatangira kuyibona kugezana n'ubu ngubu mu 2020 guhera muri 1996 kugera 2020 ubwo ni imyaka isaga 24 kabisa icyo uvuze ni ukuri APR yagize kwagize ibihe byiza hari igihe wafata nk'ikipe yose yabarakinnye nko muri 2007 yatozwaga na Futira yose kabayitero ukayishyira hariya ariko nakubeshye buri kintu cya mbere njyewe naje mu Rwanda non seulement ko nafite carte pour citoyen y'abakongoman na passeport y'abakongoman ya Zaire muri make ariko njyewe ubunyarwanda bwanjemo bunza mu bunajemo so ubu nakubeshye rero ekipe njyewe ubwa 11 abo nabanje nka Emile nabanje nka Emile fata Abakar Sadou mukire muri défense fata bui twite umushyira uhande rwo Abakar Sadou kuri gatanu bui twite kuri kane none cyo gutangaza muze guseka ufate Mangwende umushyira kuri gatatu ombore n'umushyira kuri kabiri tujye mu hagati nizamu ariko oya nizamu we ndanda ndanda udahinduka akagira umwungiriza witwa Ndori ugiye mu hagati kuri 6 na 8 fata Jano Utakenge ufate na Tutas Mulama Seti ushyiraho Jimmy Mulisa 10 ushyiraho Olivier Karekezi 9 ushyiraho Jimmy Gatete 11 ushyiraho Didier Seri abo ni bo 11 Emile ubamaye ikomera cy'uburezi yes abo ni bo 11 umuhaye igikombe yatuguhereza ubwo ni guhera 2007 yajya avuga 2007 2006 2003 na 2019 ndetse na 2020 kuko harimo ba Manishimwe Emmanuel bakunda kwita Mangwende ndetse na Omborenga Fitina ya Emile Karinda turacyari gukomeza tuganira ubundi Emile kugira ngo winjire mu buyobozi bwa APR ni ikintu cyabayeho gute ese wariyamamaje na abantu bakubonye icyizere byaje bite buriya ndakubwira mu gifaransa bavuga ngo le pouvoir vient du ciel imana nitanga ubuyobozi ni ukuri njye nkunda APR iby'ubuyobozi no kuba umuyobozi muri APR ibyo kwanza si byo nareba njye nkunda APR nta kindi ni ukuvuga ngo n'akazi kose wama kari inyuma y'ikibuga kuvuga ngo uzakora kano kazi uri inyuma y'ikibuga cya APR azaba mbabaje cyane bon byaje gutyo mu bandi bakunzi twumva turatumiye tugiye dutumiye muri Karibu Lodge hano hari muri 2015 hari hano mu mujyi mu 2015 turatumiwe abafana bose bo mu mujyi wa Kigali nabo hanze mu ntara nabo twari tumuzi kigomba kuba ubwo ariko icyo gihe na buyobozi bwari bwari hari haramaze kuba ubuyobozi bwa Juma yayoboye abafana hakurikiraho Fraterne ayobora abafana avaho hakurikiraho Musi Godfrey avuyeho nyono tujyamo gap Musi Godfrey twumva yes uriya boss Godfrey yari umufana wacu nawe yayoboye abafana none ubuyobozi bukuru buza kuvuga ati ibintu abantu bajya bashukwanira ngo perezida na vice perezida na SG na comptable barwanira bigomba kuvaho nuko byagenze barafata abayobozi bakuru banuma bashyiraho Colonel Kabagambe bamushyiraho nka coordinateur wabo bafana bose nubwo ngo urumva nta buyobozi bwari buriho coordinateur niba hari ikibazo mujye mumagara kuri telefone mutubwire bigera baravuga ati rero nubwo dufite coordinateur biratubabaza kumva nta muntu uvugira APR bakoze bajya hari abakidoga bakavuga imyitwarire bakirondora ibintu bashaka ariko muri APR dukeneye umuntu uzatuvuganira dukeneye umuvugizi wagenda akaturepresente abayobozi bakuru rero bumva ayo makuru nibwo bahisemo abantu babiri ati mugende muturanye nk'abantu babiri abashyira hariya banoranyije abantu bajya n'uwitwa Karo bavuze mufata umwe n'umukobwa baca umukobwa hariya nari niba mushyira hariya nuko yagiye kubona mbona kumbi mba mu bantu nazi kuba nankunda bose uko bangana bavuga kuri none fpusa bose bari inyuma y'umugongo wanjye
nuko rero natowe bajyana inkuru ku bayobozi bakuru babi umugisha Emile confirmé ibinyamakuru birandika ko Emile yabaye umuvugizi wa Fanatel ku rwego rw'igihugu no hanze yawe nuko nagezemo na campagne bakoze nani cyo ratoze ndatazwe abantu bari bon bazi ko niba ni kugenda abari bangi nkwanje cyangwa tugenda nk'uku bazi ko ibyo ravugira ape nivuga nk'ikipe yanjye nivuga nk'iyanjye nivuga nk'uko nyize sinavuga ikirenze aho ngaho cyangwa ikirejo ya ibyo ngibyo nyuma yo kuva mu gihugu cya Congo uri nubwo wari umunyarwanda ariko niho wavukiye naho wize amashuri abanza ukaza mu Rwanda ekipe ya APR akaza ariyo shuwa ya mbere trace ya mbere yo gufana nyuma yuko wari utandukanye na DSMP ya muri Congo ukaza mu Rwanda ugahita ugirirwa icyizere ukayobora ukaba umuvugizi cyangwa ukayobora abafana ba ekipe ya APR ni ibintu muri wowe ukimara gutorwa wakiriye gute buriya iyo ubana n'abantu nibwo bakubwira ngo il faut approcher quelqu'un pour le connaître mieux nubwo ngo abandi ruhande nibo bazi qui est Emile urumva burya mu Rwanda nicyo gihugu cyo nyinasanze abantu benshi bamunyangira ni ukuvuga ngo ibyiza byose bakora aba contre fixe babahaye ariko ndashimira Imana ko abo bantu bose muri abo bantu ndi kuvuga bangira icyizere banabishima nanjye mbahagarira nk'uko bakahagaze ni ukuvuga ngo ibyo mbavugira ni uko nawe bamutunga mikoro bavuga ati ibi n'ibi n'ibi nk'uko Emile abivuze ntacyo nongeyeho ntacyo ngabangizeho ko ntacyo nayo bari hasi kandi n'abayobozi ndakeka barabibonye ko Emile ibyo ari gukora byari byo ariko n'ejo wasanga mvuye ariko wivose kubuvaho simbe muri APR ibyo byasubiza mu buzima n'undi yaza agakomeza nta kibazo nitaye ko ukiri ingaragu ubwo n'abantu bose bari kubona ino televiziyo bazabimenye neza ko uyu mugabo twicaranye hano akiri ingaragu ndacyari ku buzima bwa ekipe ya APR ubwo ibindi bye muri rusange ndaza kugira igihe nabyo mbabarize kuko hari benshi bafite amatsiko yo kumenya ubuzima bwa Emile wigeze guhagarikwa na ekipe ya APR FC mu bikorwa byayo byo kuba umuyobozi waho byari byagenze bite ese waje kubabarirwa bigenze gute ya buriya emosiyo z'umuntu kuzikontrola ntabwo uko ukontrola emosiyo zawe nuko ukora kontrola zanjye si byoroshye urabona muri 2017 mu 2017 twari tugiye gukina na Rayon Sports tugiye gukina nayo yaturushaga amanota ageja yaturushaga amanota kandi iri imbere bo tugiye gukina rero abanyamakuru kuko majorite umwe 95% y'amaradiyo yari hano dufite nibuze abanyamakuru babiri bafana Rayon Sports baragiye barabyamamaza kuzizi wati apere mugomba gukomera Rayon Sports amashyi mukerekana fair play kuko ni ngombwa nini kipe yayisigaye ngenda babwira ati aho nabyumvaga rero numvaga biri kurya hano ko twe na Rayon Sports nta bushuti dufite vuba bafite ikipe yabo kuba yahisemo barabizi natwe twahisemo ape turabizi ariko nyuma ya match ni ukuvuga ngo resporter musomo geza ariko rero nyuma nuko ngira natwe twakina amakarite wansinda kabi ugasanga bizi nyinshi bibaho ariko nakubwiye cyo kimwe narabwiye ati nari kuri radiyo umuntu ambaza nk'ikibazo nk'icyo tuju atemire tubwire muri tari gukomera Rayon Sports amashyi ndamubwira ati ibyo nibyabaho nibyanabaho niba n'abakinnyi bari kunyumva batubabarire ntibazakine ntibazakome ariya mashyi bakomera mukeye b'amashyi ariko mu kurakara ntanarengereye za kubisabira imbabazi kurengera no kubatumye bamagara kapuru esenti muma bisabira imbabazi bo narisobanuye bumva ko ubusobanuro bwanjye bwari bufite ukuri ariko nari narengere kubera umujinya ibintu utanasubira gukora kwa nuko rero bavuga ati Emile avuye muri training avuye mu mahugurwa nasubire ku mwanya we kuko narindira ibiryo tumaze nuko nagarutse ku buyobozi bwa hari akantu ukomojo bivuze ngo kuba abanyamakuru cyangwa itangazamakuru byaravuze ko tugomba cyangwa ugomba gukomera amashyi Rayon Sports nibyo wese wumva ko byanze kuza aho bayifana oya tubana nabo burya mana tubana nabo kandi twumva ibyo bavuga umwe 95% byo turabizi 90 95% buri kinyamakuru kifite abareyo babizi ibyo ni ibintu nagomba guca iruhande n'ababimenye byo turabizi kandi tubana nabyo tukanabyihanganya bikanyara kandi influence na arbitrage ugasanga rimwe na rimwe aperuye n'ibibazo ugasanga ibitubayeho twe nta n'ubwo ugenda ngo ubibaze ngo urebe aho wabyandika uzasanga mu myaka amaze muri APR ntabwo ndabona mu SG yandikiye Ferwafa uvuga ngo twarenganyijwe n'umusifuzi twagize gutya babyakira nk'uko bikwazi mu mukino kandi niyo wakwandika ntacyo bihinduraho nuko rero ngo ubwiye
cyangwa cyo nuko nyemeza nuko twisanze abanyamakuru ari benshi babareho kandi tubana naboneza ari bi me yamaranga mutima rero nabura so baramamaza sana akibagirwa ibyiza izindi kwibyo zakoze niko meze yes mera murumva gafite ukuri kwishi burahari research yakoze gusa nge nago nemeranwa nawe ariko nawe ufite kubibona gusa impamvu jewe nuko mbana nabo wenda hari benshi babikora atari ukubera ko bakunda equipe ahubwo ari ukuvuga ukuri uko kumeze bitewe nibyo tugenda tubona hirya no hino emira turacyari kuganira ndajya mubaze emira ese ujya hanze y'u Rwanda bwa mbere ugiye mu ndege ujyanwa na PFC hari ryari warugiyemye kuhe mukino okay hari muri genda bwa mbere twagiye muri 2006 tujye gukina na Rupopo ikintu iyo ari match ya mbere nibwo bwa mbere ngiye mu ndege tujye gukina na Rupopo ikintu cyasa twanagezeho tunararayo bukendo en fait twari gukina umunsi kwa gatandatu imvura iragwa postpone umukino ku cyumweru gukina ku cyumweru tugaruka dimanche twanayitsinze ibitego bibiri kuri kimwe tugeze hano match retour tuyitsinda 2-0 ivamo gutyo ubundi haje gukurikiraho match ya Maranatha haza gukurikiraho match twagiye gukina na Petro Atletico de Rwanda cyangwa Je me rends là. Il a chaque tu sais que tu es là. Il y a une première. Première d'Auguste. Il y a une première d'Auguste. Il y a une Petro Atletico. Ok. Yes. À Kabari, Muri Kenya, tu as dit Kabari, na Gormaya, Muri 2006, tu as dit autre, tu as dit Sindro Gormaya, il était Gutanda tout. Il y a trois Sindro Gitanu. Tu as dit Nirawan, Vieux Karikezi, Bambou, tu te verras, il y a des gens qui ont dit que tu es là. On a dit, et puis, Dar es salam, on est Mwanza, Dar es salam, on est venu. On a dit qu'il y a un sniper, on est venu. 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 Bon, imikino mbabaje cyane ni imikino international. Ariko nyuma haza kumbabaza n'imikino. En fait, dans un coup de discours, match yose ubona twakinye cyangwa uzi ko twakinye tugatsinda ibitego ku munota wa nyuma yarambabaje. Ariko match ya qualification yo ikambabaza plus. Urabona dukina na Jules Berger. Yari yadutsinze 3-0. Hano twateguye inzira zose zishoboka nyine ikipe iri tayari kabisa. Tuyitsinda ibitego bibiri kugira ngo tugere kuri finale ya Cap Winners Cup. Twagomba kujya kuri finale twa gukina na Club Africain. Jimmy Mulisa dutsinze ibitego bibiri iriya match yandi ahantu igitego twayishatse twakibura nuko Jules Berger yajya kuri finale kuko twari tugiye gukora amateka no serema muri aka karere iri mu Rwanda nako ariko no mu karere kose ko ape kandi ari periode amakipe agenda kujya ngo uzabone igitego hanze abarbitre bakora umpadima façon impossible ariko ubundi ape za kumera nk'aya makipe yandi yo hanze ya za Congo n'iki ikagira abantu barekura vuba aha twatwayikombe byinshi kuko twagize abakinnyi benshi beza ya champere yasize nuko itagiye irekura amafaranga ku ruhande rwe nikayibona kuko gusa arabivuga nk'umufana cyangwa umukunzi wa ekipe yambabaje cyane ni match ya ekipe yo muri Mali yitwa twakinnye ejo bundi ari muri seto yitoza yo muri Mali ejo bundi muri Mali dukina ejo bundi muri Confederation mbere umunsi nana za Petrovic ari Joliba ni ya muri Rwanda ya Zambia Zanako na 0-0 wabo igitego kimwe cy'icyatu cy'uburanga ariko nago zambabaje ko Jules Berger yambabaje ko ari guhita tugera muri finale ubwo tugeta dutunga ngo apere yakinye finale twari tutayitwara muri ya finale finale bari umukino umwe utazasubirwamo ariko niyo yabarambabaje cyane ariko kuri mukeba rero nakubwira ko mbabaye gatatu kuva watangira kumenya gufana apere na gatatu kabisa ni igitego rutanga dutsinze ku munota wa nyuma ariko wenda nanamushimira ko yasaba nk'udusezeho avuye muri apere igitego Diarra dutsinze n'igitego cy'ejo bundi Sarupong yadutsinze cya penalti ku munota wa 90 byari arimo nimubwira les arbitres sont là babonye ibintu ariko bakicamo bavuga ati ubwo ari apere nta kibazo kuko bazi ko nankurikiza ihari
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Na message ya nyuma aboni waje kujya mu kibuga iki bisobanuye ni kivuga iri ba ni nayo wabonyereza rita ejo bundi bamanzi babo bakoze bageze muri sport muri ape basanga gukina na sport bageze kwinjira no kwibamo iki kibuga baragicuritse gihinduka cyacurizwe ni kuvuga ngo basanze ndi famille ibaba hafi aba sporteur bari hafi abayobozi bari hafi baravuga ijambo baza optimiza demain matin. Bivuze ko mbere noneho ubwo mwatsindwa gacha yo mugiye gukina na equipe ya Rayon Sports ikabatsinda nta message baba babonye. Okay, kutsinwa ibaho n'ubundi kugura na gutsa kintu ibitsinose, na gutsa itsinda pe. Bitsa itsinda ni nayo gituma ngubwira ngo muke bacu Rayon Sports yatsinze match amari mi 3 bari gukora fete. Kuko byari gitangaza. Gutsinda pe ni gitangaza. Kwe gutsinwa Rayon Sports ndio gitangaza. Na excuse twa dufite. Nayo. Ubushize harimo amanota agera kuri 11 bayakuramo babatwara igikombe cya championnat. Amwe mu bakinnyi bajya batatu twabatwaye igikombe tubasuzuguye. Ubu ngubu harimo amanota 4. Nta nkomyi mushobora kugira muvuga ngo returi yatangiye tubarusha amanota 4 kandi twaratangiye dufite tubarusha 6 kwa shaka twatwaye igikombe cya champion. Urakoze cyane uko turaye imikino yo yani wacu ko dukunda APR ko ngunda APR nako turaye imikino hanze. Birya byatubayeho biba rimwe muri siyeka. Arsenal igeze kuba ifite amanota 12. Manchester United irazamukira zamukira kuramo itangire kugita Arsenal itangire kuri match ya Bolton Wanderers igende yakuramo yakuramo dutwara igikombe twirusha amanota nabiya rero Rayon Sports akoze ni impanuka tubyita ni impanuka nitubyumva n'ubundi turabyumva nibizanabaho kabiri nibizanasubira no kongera kubaho ni kuriya nyine nawe w'umunyamakuru kubatangira itangazamakuru yenduza nyuma saa tutarongera kubona evenement nyine. Yes, reka tubitege amaso gusa ibyo nyine nibyo avuga na Koro nka Emile Karinda mu sorry mubabarire kuko Koro de nishutiye. Reka tugende twinjira mu bintu by'ubuzima bwa Busanzu ariko najya nkubaze. Muri equipe ya Rayon Sports ninde muri community ya Rayon Sports muri rusange ninde shuti ya magara. Okay. Shuti yanjye magara navuga. En fait, tu as fait un shoot, alors tu as fait un shoot. Je suis un peu de magara. Je suis un Bosco. Bosco, je suis un peu de magara. Tu as fait un magara. Tu as fait un Bosco. Tu as fait un fan de sport. Tu as fait un Claude de Sangira. Tu as fait un famille. Tu as fait un shoot. Entre temps, tu as Ari shuti twa Minga nzima mu Rayon Sports cyane ukomeye ubu bari muri Canada donc ubu ngiye twatsinzwe no mapole iyo batsinze ni use ku musozi ngo Minga nzima Minga nzima twa Minga nzima yes niyo shuti umukobwa nawe nagize mu Rayon Sports kandi buriye byose ni mutumwe tukivuga kindi ndamusubije hari ya Minga nzima nizere ko ubutumwa bwawe muri Canada ububonye ubwo nawe numara kubibona uzamuha inashyo gusa Emile tutarajya kurendagira ngo tukomeze tuganire Claude tubwiye ko nawe ari umwe mu bareyo b'inshuti zawe ejo bundi twaraganiriye aratubwira ngo ari nabwo uhita nkomeza mu buzima bwa Busanzu aratubwira ati Emile Karinda impamvu adashaka umugore yabuze uwo ashaka
ntakababeshe pe byaranze yaraburijije donakunze bose muri make bon en fait Claude ni inshuti yanjye ariko icyo nzi cyo ntabwo azi ubuzima bwanjye personnel il faut savoir que vous dire il faut pas montrer ta femme à ton patron. Vous quelque chose ça vous voulez voir. Coco. Nous nous présentons comme dans une fête, il va se dire ça dise azagenda abimu présenter, il nous a sangi wala sentita azi ko byageze. So Claude rwaze copine wanje. Copine wanje si mu expose en hose. Fit mu copine twa Léa. Tumaranye hafi imyaka 7 dukundana. Je suis en train de faire des photos dans la Belgique. Vous avez vu que vous avez fait des photos dans la Belgique. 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 Vous avez fait des photos dans Na musimu numwe azabona copine wanje twagiye gusangirana. Ah ni cyo dusangirana we. Aho dusangirana na Sheri arahazi na hanga turi nyine. Muhiri vyotel ikundira icyayi azanye nka kumwa wa cafe. Bo tukarya twanza tugatahanga mucura mu rugo ngasubira mu rugo nuko tubanye. Naho ubundi kumva ngo tugiye handi hari na hachi na hangira Claude na ngo kujyana Sheri wanje. So we rero abantumuje hose ngatumuri za fantastic. Claude suvuga ko uno mwaka nyine nakora itariki 11 z'uko 11 zaramutwerera uzaba umwambariye ku buryo wa zaramutwerera nzaba nambaye ku buryo dukora akazi kamwe tubana kenshi duterana amagambo kenshi n'ishuti yanjye muri make zaramutwerera nzamwambara ariko simbikwijeje simbikwijeje Claude ku muzi simbikwijeje suye nusunyije ariko Claude azashaka kugira ndakubwiye ngo biragoye nawe wenyine nari si so ariko ibyo nibye niba aramaze kwikonfirma sava ariko wanje naramubona n'amaso ahangubiye ko tubaranye imyaka ibiri kandi abihura babona oya abaza naho sina kutababona naho tubabona ngo byarangiye ajya kuri petit maison ukumva ngo kabisa turacyari kuri AM Sports TV ni hano ukura amakuru y'imikino agiye atandukanye mu gihe tugikomeza kuganira ni Emile Karinda umuvugizi w'abafana ba ekipe ya APR FC gusa Emile imyaka ufite ubuzima bwawe bayeho bwite tudashaka no kugarukaho ariko se abashuti bawe cyangwa abakunzi bawe cyangwa abantu bagukurikira ubundi itariki 11 z'ukwa 11 uno mwaka munsi biziza w'ingaragu ku babyeme nawe uri tayari ko 14 nani oya ni 11 z'ukwa 11 oya no 14 z'ukwa 2 ingaragu izu mwaka ariko izu mwaka oya yewe yo ni ma vie privée nabandi single nabandi marié nabafite bébé je m'en fous harakana so bafite ku ruhande wa byaye nabwo yana mwana kubana umwana azagira ye na zamugirana na Léa gwanje ndanye ni tatu jya mu hagati parce que aba contre six bari benshi kenshi ariko ngiye cyo ndamukunda abankunda nuko tubanye iyo wababaye nta gucubwo nuze iyo wababaye ubundi ukora iki ndaryama iyo wishimye nishimye eba nasengera abantu kakavuga nanga imana onze nyaba kandi umuntu wa mbere mpamagara akamapole cyangwa akabwira ati yangane ni Léa toujours Léa niwe muntu ubwira ati yangane bibaho naba nishimye ngambwira seri mwohereje kadi nuko tubanye ubundi Emile iyo yambaye neza aba yambaye ati black and white Emile iyo usohokanye n'abashuti bawe ubundi muba mumeze mute muba muri kunywa inzoga wumva mwanywa ibidasindisha kugira ngo mwenjoyinga birambuye iyo wasohokanye n'abashuti bawe muba mumeze mute oya iyo nasohotse mba nasohotse urire ko biterwa biterwa n'abo turi kumwe yes naho tuzi wavuye ikinshasa uza mu rwanda yes ndajya mubwire ijambo ryakugwe mu cyongereza no kurimenya no mu kinyarwanda kuko waje utakize sasa mu rwanda aho byari grave twavugaga iringana n'igifaransa ni byari byinshi cyane abantu babaje kungora na ma roadblock arasanze ndahuye abo bantu na nsisi roadblock arasanze mu rwanda na urumve naraje ngera ku kibuga cy'indege Kanombe nzanye na Cameroon Airline
twageze mu gitondo sayine saa sita n'indi bari bambwiye ati nugera kwa rubamira abona abana bavuye Kinshasa benshi nabo bari n'abandi bari mu gisirikare uzabona noneho tugira ibyago twagera dimanche mu gitondo ku cyumweru mu gitondo muri icyo cyumweru ukuntu twageze muri cyumweru mu gitondo rero urumva ko abantu bari baraye muri hangova bari bakiryamye umutaxi mero mvanye ku kibuga cy'indege namubwiye ngo twicare dusangire banze ndebe na telefone yari hari kandi aho nagomba kujya ni hano ruguru mu Kiyovu iruhande rwa Benere hari oncle wacu professeur Rwanyindo niwe yari ari so urumva ko narigomba kujya n'amaguru ariko ntabwo nzaho njya mbuze ngo aho mu Kiyovu ntanu papa tuye ibi n'ibiri ati no hari Kiyovu y'abakire n'iy'abakene biracanga ndamubwira ngo uzi ikindi njyana i Butare ubwo twagiye arambwira ati rero nigufatira taxi ngo tujye i Butare nitujyana ngo ngakomeza gutwara birakuvuna hari imbere ya gare ahangaha twicaye imbere y'akaba y'iyi resitora turimo hari gare tujya n'umugeze muri gare irakugezayo irakugeza kandi ku muryango wa university bavuye ku giti cy'inyoni tugera muri campus ku muryango dusimbutse roadblock nka 20 ujye gutangaza rero umva ko n'umukungu barwa bikidimo nari nambaye ishati ya Mobutu banditse ngo ya mukoro amafoto ya Mobutu bamburaga batari kongo mana azasubirayo akwa ariko heureusement nge nakubeshye iwacu twagize amahirwe ko twari dufite umukecuru ubyara papa umukecuru ubyara mama bose twabana bikiri cyase ni ukuvuga ngo mu rugo ikinyarwanda cyaravugwaga par rapport y'andi mafamiliye ni ukuvuga ngo iwacu ntabwo bagomba kwiringira ku meza bavuga igifaransa cyangwa ukavuga ikinyarwanda ariko twajya muri interina nyine nta rurimi rwari ruhari izo roadblock ari zo zanshanze mu Rwanda cyane ni ukuvuga ngo uraho reba buri kanya nafunguraga valise subizamo ariko rero ku cyongereza ikintu cyangoye cyane twari tugeze tucyura indege tugeze mu bwinde n'icyongereza atangiye kutumva ku bundi i Butare yarafashimije cyane ewa tugeze mu bwinde sasa twafashe tren tujya hano tujya gusaba ibiryo gusaba gukora komande ya makaroni bolognese abongereza makaroni ya francais mu cyongereza hari noodles nizo bo bari bafite noodles na makaroni bateka d'une autre façon barababwiye ati go spoon uko niryo jambo twavuga spoon knife uzane ko buriya twahize amazigo nkuko twiga icyongereza igitongereza ko ntitwagifataga useri aho twatusaba dukoresha gusaba makaroni bolognese nicyo kintu cyatugoye nafashe spoon fata ikanya ba ikanya n'icyuma ndamubwira chinese ndagurutse iyo jambo ryari ryanyishe banga n'udozi banyerekana nanditse kuri menu ubundi munsi rero ni umunsi twagiye tuva aho twari turi Bangalore tujya New Delhi tumara iminsi itatu muri train ubwo twagiye 23:00 AM arabe PM retour izaba 23:00 même 11 nuko bayandike 11 AM na 11 PM twarugaruka itari ni ukuvuga ngo saa tanu za kumanywa ubwo twari kuzava New Delhi mu mutwe wacu ko byanditse 11 twumva ko ni amasaha yacu tuzagenderaho ewa dusohoka muri hotel dukora check out turasohoka Imana iradukunda dusohotse duhura n'umutaxi umwe aratubwira ngo mu gihe turamubwira ati dufite train ya nimugoroba ya saa tatu ko tuza kuba turi muri gare atubwira rero reka mbafashe ikintu kimwe ngiye kubajyana ahantu mbereke tourisme ya New Delhi yose all the Delhi New Delhi mbereke n'umuhanda ujya Taj Mahal ubundi icyo muzakora ndaza kubageza nta kintu mwishyura gusa nzabageza mu magazi murebemo nimunagure musohoke twavuga ati Imana iradukunda cyane tujya imodoka ye bigeze kuri amasaha tugera ahantu twagomba gufata ya train hari abakarani ngufu baba bambaye imyenda igaragaza ko haba ari nka train 500 tuvuga ngo umenye train izakujyana aho ihagaze ni ikibazo tumwereka tiki atwita abasazi ngo train yanyu umaze kurenga ni nk'ibihugu bitatu imaze kurenga yagiye saa tanu reba tugiye saa tanu z'ijoro tureba hirya tureba hejuru turakujya muri ambasade ngo tuguze ku mafaranga ya bourse dusanga biratugora turaza gusaba n'anuzi aho twagiye muri vacance turamubwira ngo dufashe ikintu kimwe twereke train yose yabijya muri sud tutazi nayo ijya yajya dushyira muri train mon frère Imana iradukunda twarinze tugera Bangalore nawe umenye ni ukuvuga ngo agiye kudushyira muri bago urumva
train igira amakaroseri amabagonga 2020 5.5 twagira itangiye kugenda ko igenda n'iminota 10 igenda buhoro muri kwa kugenda gute we yasunitse gusa muri wago ifunguye kumbi asunitse muri wago igenda mu abofisiye babahinde na mupolisi winjiyemo ucheckinga tike buke mu gitondo natubaza ngo ni gute murangana bagani tubize muvuye South Africa tuvuye Africa ah we know South Africa tuza tugana dukena makarita nabo iminsi 3 muzira ariko imana yaraturinze ni nkaho twaba twara froze train ariko atari ku makosa yacu ariko ubujije ko bwo tabije icyongereza Emir naje mubaze mu buzima bwa buri munsi busanzwe nkuko njye bashaka kuba mara amafaranga yanjye ari kugura amayinite cyangwa ari kugura imyenda ni iki kintu kikumara amafaranga mu buzima bwa buri munsi apana bwa buri munsi muri kamera yanjye ni bya byo bavuga ngo twashatse mbere cyangwa iki nari narishyizemo nari meze nk'abanyaburanga narakoraga nagira amafaranga mbika ayo mafaranga azajya muri vacances nk'uko abazungu bajya muri vacances muri Afurika niko kuriya kujya muri za Iri Maurice za Maldives za Seychelles buriya nagiye nishyura nibura ngo njye muri vacances Mombasa ho ngenda kenshi cyane voyage niyo kintu cya mbere ikintu cya kabiri ni ukuvuga ngo imyambarire ubundi nkweto zihenze ubundi nkweto zihenze donc kandi za congo nibyo ubundi n'ubuzima busanzwe bwa tuje ejo nakinze ya hari ikibazo abantu bigeze kumbaza ngo nzababarize barakimbaje mbere uko nyisobanura ariko ndagira ngo Imana ishimwe ko turi kumwe ntiwangiye kukikubaza Emire babona abantu uvugana n'abasirikare cyane uvugana n'abantu bo mu nzego z'umutekano cyane bakabona ugenda nyine hari ikibazo ufite aracumbagira hoya nari ya ugenda ucumbagira bakagira ngo ese Emire yabaye umusirikare amugara ku rugamba ubundi Emire yavutse gutya dusobanure kugira ngo ukure abantu mu rujijo en fait kwere benshi babyibazaho yenda akavuga ati ubwari muri APR buriya koko yari umusirikare tu muri APR yonza kuba ndi muzima yo poke banaragiye nibyo akubwiye ko ufite barumuna banjye babiri bari mu gisirikare nigaga ahantu bita muri Bazaire ahantu bita Boma umuntu uhazi mu Rwanda muri abasirikare bakuru ni afande James yaranyuze ariko uwatinze cyane buriya ni Colonel Ruzibiza retired Colonel Ruzibiza yarayoboye guturuka amatadi kuri ndagera Kinshasa nuvuga ngo za Kasanguru za Bazankungu hose arahazi ndi mu wa mbere ngiye kwiga mu wa mbere muri interna dutashye bari baduha amafaranga tubura bisi nuvuga ngo bisi yari zarazamutse ko muri Congo ibintu bizamuka auto du jour nuvuga ngo uko ikintu wishyura agatiki umunsi kuzayishyura ubutaha tuza n'ikamyo iyo kamyo twaraje hari muri 92 turaza tugeze mu nzira hari mu ijoro ikamyo buriya ikiribiri rya 2000 nuko yatubwiye harimo abagenzi bagiye bitabye Imana njye mvuna ukuguru nyine nuvuga ngo ukuguru kwari uko gucika kwari uko gukuraho ariko muzehe yagerageje ibishoboka byose anyohereza tujyana muri South Africa baragenda baragerageza hari hasigaye nk'imitsi ibiri bayirwanaho badoda ibyo baguma bagashyiramo ibyuma namaze umwaka n'amezi abiri mba mu bitaro kumanitse gutya ngenda ku mabeti nuko Emile yaje kwisanga gutya rero ariko ndashima Imana imodoka ndayitwara nta bubabare mfite icyo nashobora kwiruka sinakina umupira sinanakwiruka ariko siporo nkora buriya ni natation amazi yondazi cyane ya mwabyumvishe rero abari bafite impungenge cyangwa abari bafite amatsiko y'uko ubuzima bwe bwari bumeze nuko byaje kugenda Emile hanze y'u Rwanda usibye ya PRFC ubundi ukunda ya makipe ubwo ndavuga ku mugabane w'u Burayi Iburaya ndavuga amaclebe mvuge n'amakipe national nta kibazo okay ubwo ngo njyewe nakunze ikipe ya mbere nakunze ya DSMP yari club ta Pembe muri Congo ntabwo nigeze nkunda Mazembe buriya mu myaka yacu yose twabaye ubwo ngo Mazembe yakomeye muri 73 twari tutaravuka twebwe ariko utangiye kumenya ubwenge dari kremu tena pe muri ari hejuru uri ya DSMP ni ari hejuru nayo nakunze nani nyimbagamo turi ndatu ata Mazembe itaraba Mazembe urumva niyo nakunze ya mbere urikiza wa ape klebe yibura nakundaga yari Paris Saint Germain ikinamo George Weah Ray Leonardo ba Jean Pierre Papé bari muri za Marseille ubona ubona ga derby ya Marseille na Paris Saint Germain ari uburyo cyane iyo niyo nakundaga
nyuma mu Bwongereza rero kubera kumva no kunda nimba mundi zina ya Manchester United kwera Eric Cantona muri twagize amahirwe mu bwana bwacu kwakuze tureba aya makanari kanari zari film ni Congo uvuga ngo goma na Kinshasa barebaga impira yo hanze bataguse umuntu wese abagafungura mu fungura televiziyo itarenga niyo kadumbu gutera yabo Congo man so twareraga matches za Manchester United kubera Eric Cantona ukuntu yari bad boy byatumye nkunda Manu yo ekipe yanjye iyo ni wakunze mu Bwongereza mu Butaliyani nakunze AC Milan na Jojo hano nana igiye muri ikunda muri Holland za ukunda Ajax d'Amsterdam irimo ba Kanu ba Jojo Finidi ba Kluivert ba Zidorf ba Zidorf Stamp wa Manchester harimo Richcard harimo donc ngoma na gari jina si byose cyane ya none ekipe y'abajeni baryoshye cyane mu Budage sinakunze Bayern cyane sakunze Bayern cyane en fait nous ayo makipe niyo ngiye mu Paris mu Espagne ya mu Espagne bakundaga Barca kabisa niyo ekipe yanjye ariko ejo bundi aho Barca cyenge Manchester Ferguson agatiti numvise nyanze urumva none iradutsinda twarajya ku finale uriye norangiye jana na Cristiano no kubona musaza muri musaza Ferguson namwiyumvisemo buriya nka grandpa nka papa wacu muri amukunda cyakunye nabonye hatitsira gutya ndabwa sinzi babarije umusaza akaba giye kugwa mu kibuga n'ubana dusinda tujya ku finale nibyo no buriya no kuranze Messi cyangwa abandi ariko ubundi savanti yari ekipe yaje ya Barcelona yanze ko yamucengeye umusaza Alex Ferguson ubwo ni umusaza nyine navuga ngo wakunzwe n'abakunzi ba Manchester United wakunzwe nongera mbisubiramo n'abakunzi ba Manchester United na nubu ngubu bagikunda cyangwa bagitekerezaho cyane ya Gish tugiye tubimenya ku buzima bwe bwite ndagira nkubaze ubundi mu muziki nyarwanda ukunda bahe bahanze cyangwa ukunda izihe njyana gospel nyuma wa gospel se njya nkubona mu bitaramo rimwe na rimwe ntabyo si ibyo bintu bya traditionnel nta bindi negative kabisa na rimwe niyo za gukunda umuntu aba nabonye muziki ye bwa mbere nkanamukunda gusa DDG ariko sinzi aho yarangiye wenyine nikundira ko nabonaga ari sympathique naho undi najya mu gitaramo cye naho ibyo Marina aririmba se cyangwa negative njye ni gospel cyangwa rumba nta kindi Fally Ipupa yaje icyo watanga cyose wakwikora ugatanga ariko ukinjira urabona muziki kongolezi ikintu itandukanye n'uyu mu Rwanda harimo message en fait ni message igufasha mu buzima busanzwe ariko yacu hano kabisa wapi kabisa ndawe murakunze Lilji yakunze concern mba namwikunze niyo nakunze mu bakinnyi banyiciye muri ekipe ya PR batubwiye 11 babo b'ibihe byose ariko hari umukinnyi wakabaye ufata nk'inshuti yawe cyangwa umukinnyi wakunze ku giti cyane niwe mwamutaravugana gake mutaziranye umukinnyi kuri wowe niwufate gute njye nakubwiye nkunda u Rwanda nkakunda n'abanyarwanda buriya Olivier Karekezi ni umuntu nakunze yabaga ari muri APR nkumva ko byose bihari kugeza n'ubu sinabura kuganira nawe no kumwunamutsa iyo mubonye nko kuri Instagram nanditse message akanasubira kuri Twitter namuraga ubundi namuraga mbona mu APR yari autoritaire tumba ko bari mu kibuga ari gutsinda niyo mukinnyi wabaye inshuti niyo mukinnyi twasangiye no hanze cyane niyo mukinnyi niyo mukinnyi nakunze muri APR mu makeya kurusha ibindi byose agifata kuyobora ekipe ya APR ya Rayon Sports I mean wabyakiriye ute nkawe bavuganaga numvise yari yambaye umwambaro utamukwiriye yari yambaye umwenda utamubereye nawe nubwo yatsindaga yabyumvagamo yaravuga ati isiyo yanjye kabisa nubwo bareyo bishimye ziriya match ebyiri kugira ngo atsinde Jimmy nawe amutsinde ziriya match ebyiri yaba arabigize mu ruhare bebe ni ukuri nabundi ubundi yaza kuvuga ngo ugiye mbonye nk'umunyarwanda atoza APR ukabona Jimmy bande Olivier na Jimmy Mulisa bahagaze hariya bari ku kibuga batoje APR bari twari kuzagenda dusaza bakiri ariko nyine ni kuriya buri muntu aba afite amahitamo ye yahisemo Rayon Sports ariko niyo no gutsindamo niyo akomeza gutoza yenda nubaye akitoza one day azagaruka n'abandi umutoza w'ibihe byose muri ekipe ya APR nini ewa buriya aba batoza bagize amashansi w'ibihe byose ni Jean Marie Ntagwabira ejo bundi twabonye mufite ibintu bimeze nk'umushito harimo inyama zireshya gutya nawe ndi mu mafoto amwe nabonye nawe wari urimo mwari mwagiye kwisengerera mwari mwagiye gusangira mwari mwakoze trip
byari bimeze bite ko nakubonye mu duhe apere mukora natangiye mvuga ngo ndifuriza famiye umuryango wa Pierre famiye Pierre mwaka mushya muhire iriya ni famiye ya Pierre ari hariya iri kusangira umunsi mukuru no kuvuga ngo hari ubuyobozi bukuru bwo hejuru staff technique équipe n'abakuriye abafana ni kuri ari twari hariya dukora fe dukora umunsi mukuru turasangira hamwe dupartage avec donc twari shimye twatangiye sa staff ya sambiri batubagiye urumva hano hari chairman na fan James yari nyo twakire muri makeya hari general Bingira general Jacques Musema kwa president y'équipe vice president afani Mbaraka hari colonel letra colonel Sylvestre ari team manager hari abakinyi bose hari academy ape urumva na muri ape wasiganze bose bari representer so nuko rero twarishimye turasangira ibyo byabonye turi kurya ibingibi uri kubona muri make ya twasangiraga mu mucyo. Okay, mbere yuko dusoza ndagira ngo ugenere ubutumwa abakunzi ba equipe ya APR ndetse n'abanyarwanda muri rusange nka Emile Karinda nk'umuntu uba muri sport nyarwanda uba muri sport muri rusange ubwo ari nako nyine muri rusange ndumva waganisha kwa sportif. Okay, urakoze cyane. Mbere na mbere ndacyakomeza gushimira famiye APR umuryango wa APR muri rusange tugakuba abayobozi bakuru cyane cyane afande James Kabarebe akurikizaho perezida general Musema Kweli vice perezida donc vice chairman ako afande Mbaraka tubana nayo ibihe byose abakinnyi abafana bagenzi banjye bayobora ama fan club n'abataba mu fan club me bakunda APR mwese ndabifuza umwaka mushya tena wa 2020 dukunda ikipe yacu niyo twahisemo yaba yamanutse nimugatakaze morale ntabwo uzabona APR ebyiri APR n'imwe kandi ko mukunda APR ariko murakunda ekipe nationale kuko ekipe nationale ni urwanda rwacu ni urwanda niyo ni urwacu nitwe represente so nicyo nasaba ko Imana idufashe tuzabona amafaranga tubone n'ibyishimo n'ikipe yacu turi inyuma haba kuri stade haba no hirya no hino tuyibe hafi nibona urwo rukundo rwacu natwe zadushimisha bo ubundi rero aba sportifs bose ari abo tubana kuri za fan club bambe ku ma groupe nka ruhago yacu reka mbifuriza umwaka mushya muhire abo tubana muri za solution n'abo tubana mu rukundo do ama groupe yose mbarizwamo yose mwese ndababwiye ati Imana ndabifuriza umwaka mushya muhire Imana izabe hafi izaba kwishima muri makeya arufa na APR n'utayifana icyambere nuko turi abanyarwanda tukaba turi n'inshuti n'ibyo kabisa. Yes kabisa, nizere ko namwe mwanyuzwe n'iki kiganiro ngiranye na Emile Karinda umuvugizi w'abafana ba ekipe ya APR FC. Ubutaha uzashaka nuko nababwiye nuko nabyasezeranyije aha niho tubereye kugira ngo tubamare amatsiko y'ibyo mwifuza kumenya cyangwa aho mwifuza kuganira nabo. Ubwo kuganira nubwo icyo bashatse kuvuga ni ukugira ngo twe tuganire nabo kuko turi ijwi ryanyu maze mu rwego rwo kugira ngo muhuze ibiganiro cyangwa mumenye amwe mu makuru yabo. Emile Karinda nakubwira ngo urakoze cyane. Urakoze cyane, merci beaucoup. Namwe murakoze icyo nabanye ndayishimiye cyane n'ikindi gihe muzangira muzumfuza ko hari ikintu abongeraho kabisa kari gusama muri aba sportifs b'abanyamwuga nubashye cyane. Nge next time nkuko twatangiye turi muri blog ntabwo dusoje turi muri blog ariko turi kuganira ndifuza ko ahubwo ubutaha nzaza nje kureba uri kwambika impeta cyangwa nkaza nje guterura umwana cyangwa nkaza uri kumwe n'umufasha wawe. Oya leya leya uzamubona bibaye ngombwa uzamubona ndakubwiye ngo umukunzi wanjye si wo kuexposa ni umukunzi wanjye nta wundi tumusangiye dore urukundo mufitiye niwe ndufitiye niba ngombwa uzamubona n'umushaka kumubona no icyo kiganiro uzagikora no muri sali wacu. Ngomere ubutumwa Ahmed muri Kiyovu Sport kuko Claude wawe umuhaye. Imana ni nk'umugisha na kindi. Asansara. Ni umugisha na kindi. Ahmed nifuje umwaka mushya muhire. Amazana arongoye. Oya, wasangana narongoye, wasanga ati nikwitisha abantu ngo nibarongoye, barongoye bajyaye. Wasanga namufite, wasanga afite n'abatatu nawe ubizi, we ni n'umuyisilamu urabyemerewe. Ariko namusanga abiye expose afite kuri one point, nabyo azabishyiraho. Ariko afite igihe cye kwa. Afite igihe apangiye buriya n'umuroya akaba n'umu-entrepreneur si amafaranga abuze ariko ikimurya ni etape bari etape
Kuri Ferwafa ishyiramo ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda kuri ekipe nasionali yacu Amavubi ni ubuhe butumwa wabagenera ni ibihe bintu nk'umufana cyangwa nk'umuntu nyine nk'umuntu ukurikira Amavubi umunsi ku wundi wababwira ni ibiki ubona bigomba guhinduka murakoze cyane turashima Imana ko twabonye mu ministre w'umusportive kugira ngo umenye akiri muri campus yakinaga basket ni umuntu uzi gahunda leta iri kugenderaho ko ari ibyishimo n'ibyiza gusa gusa ikindi cya kabiri nagira ngo nsabe ko Ferwafa na ministeri ya siporo bakwicarana bakamenya ukuntu bakubaha abayobozi bayobora amafan club y'Amavubi n'abandi niba abayobozi ba pe ba Rayon Sports ba polisi Kiyovu Sports n'abandi bari aho ngaho kuko niba ekipe y'Amavubi ariyo ekipe itagira umufana kandi nibwa ko muri 2006 2007 yarurizaga abafana barwa rutabura batupaka abangaba twajyanye Egypte tujyana muri Zambia ari iki bari inyuma y'ekipe bayiri inyuma kuko bwa twako ekipe y'abafana ya ekipe y'Amavubi ifite abafana so nibarebe ukuntu baha agaciro abayobozi b'amafana club basubiza abafana ni ukuvuga ngo mbere wabonaga abafana bafite amakanzu babayikoreye bafite imipira y'Amavubi ariko ubu ngubu baza batatanye ugasanga ngo babahaye amafaranga yo kwisiga amarangi vraiment nibasubiza agaciro abayobozi b'amafana club y'Amavubi Claude afite manager nyeya nakanguke agende aganire cyangwa yegere Richard Gahonzire wafunguye fan club y'Amavubi mu bambere barebe ikintu bakora kugira ngo fan club y'Amavubi isubire no ministere na Ferwafa ibaha agaciro birababaza cyane kubona abafana baza muri stade batatanye na message wabahaye yaba ari no kuri radio yaba ari na hehe nanuvuga ati uzarebe nk'ikipe ya Nigeria urebe amakipe za Mali ubusanga na Cote d'Ivoire usanga abasporteur bamba uravuga ati ni fan club iyoboye izindi mu munani muri national team no bikatanga bikerekana bien ariko abandi baza mu Turukariya bavuze rero ndaturukariya ni nk'abantu biragiye muri make icyo nzicyo ministre wa siporo uriho na president wa federation na SG na federation na SG wa ministere bazicare barebe ukuntu baha agaciro abayobozi b'ama fan club y'Amavubi ari nayo y'ama club yabo baba bakoze kabisa ku buryo Amavubi yacu kubona ko atangiye kuduha icyizere ubwo atangiye gutsindira za Congo Kinshasa agatsinda za Ethiopia yenda muri cyane bizaba binaryoshye kurushaho ko ubu ngubu yatangiye gupangirwa kujya muri cyane urumva ko ari byiza murakoze cyane.